yorke icumi tuvuga tuti iyo mediane ya Rafael yoruka bavuze ko yihagije ibazo mfite ni kimwe uburyo ipanze yoruke cyangwa yipange yose yoruke we nte niwe mukiye yoruke we nta umuvuga reka mvuge abantu babiri banyemeje kugeza ubu kuba ngo batagomba kubura yoruke na muherekeve abandi bashora tugeze kuri muherekeve nubundi kuri karindwi ni match ya Uganda muherekeve 7 muherekeve bamucishije ku Rwanda yigeze kubikina muri Rayon Sport ariko igihari arakina icyo bita foiliye nituba dufite baro arasabira ku ruhande nituyitakaza araza hagati kugira ngo tube benshi mashamaraza ko afite abantu batanu dutakaje baro arakina free roll ni 4-5 nibyo nibyo kumbwira ngo ni 4-2 ni 4-5 nicyo kigaragara nuvango system ya Mourinho uyu muntu bita muhire keve kuri uru ruhande kazu ari kina ari budufashe urundi ruhande ni Savio oya sinyo nyobye Savio se oya Savio nyene ni uri ku rundi ruhande ushobambwe baba muzazi ndavuga nti nubundi arimo kongera ibiste barabaye bayihinduye rwose bahindutse Savio wenyine ariko abantu ni barebe kuri YouTube channel yacu barita bona liste iri bubanze mu ariko wimbira ngo wicaje Haruna nguzana Savio komeshaho Haruna niyo nzima ngende mere impamvu umwe kuba Savio yaje nungunu impamvu Savio na yaje ndayize muri kije uko uzana hano magaze se nungunu ntago mpagaze muri position yo kuvuga ngo dutsinde mare magaze muri pozo yo kuvuga ngo duhagarare ntitwinjizwe Savio Savio aragufata ikintu ugomba kwiyoroshye Savio agufasha gufata mama duhayida dore ikintu ari budufashe Savio niki Savio baraga ziruti za Haruna kuza gufasha Mangwende tubyemere n'umuntu kurusha uko Haruna yagaruka kintu tudefanda nabwo ubumbwire ngo Savio aragufasha kudefanda reka rika aragaruka kazu Savio ajya bikora aragaruka rwose aragaruka buri uyu munsi baraza kumukuramo kare bikubwiye hakiri kare birashoboka ariko araba yakoze akavamo kare bya bino kwere kumukutaza akora amakosa akaza kumuviramo ibibazo byo gusimbuza umukinnyi none sa kugira ngo Savio asimbure Haruna no kugira ngo Haruna asimbure Savio wakoriye kuko Haruna nawe ntarenza 45 mari tugiye kwiruka inyuma ya baro kazu mu byibuka icyo kintu sibyo nungu tugiye kwiruka inyuma ya kare ya kazu si iyi baro kambaza nyiterura abantu bayirebe urabona ino baro ko nimeze kazu iyi baro wowe urayifite cyangwa nyenda yifite umuntu undi inyuma ntabwo azi baro nyijyanye nuvuga ngo mu yandi magambo arajya akurikira reba aho baro nyijyanye nimba ngenda gutya arajya agenda gutya ni ngenda gutya arajya agenda gutya amavubi nayo turaba tugenda gutya kazu ni gutya duhiga higa nta pasi eshatu turi bubone nta pasi eshanu uri butere kazu nuvuga ngo dukeneye Savio rero uri ariko mwebwe muri tiranya mari irakomeye mu gihe wenda wayisuye ariko Yes, yo yasuye ntabwo mari bikomeye nkwibariza akabazo nkwibariza akabazo koroshye Uganda dutsinze eh no nkubaza akabazo koroshye ni iyi ekipu zi u Rwanda rwakenye nayo hano Kigali rukayirusha tuje kubyigira kuri mari niho bigiye kubera bwa mbere tutarabikoze kuri Uganda Uganda itavahiri twaruje ni Mozambique na Seychelles ituzuye na Seychelles ya Mixon gusa nakubwiye ngo iyi baro aka kantu ubona nteruye tugiye kuyiruka inyuma minota 90 Haruna rero ntafite ubwo bushobozi umuntu ufite icyo gihe cyo kuyiruka inyuma Savio arabikora yesi nemera n'umuntu Savio arabikora Savio anuhagarura forme muri police yego ariko kumubanza mu mavubi ni inshuro zose yabanjemo nta kintu Savio arakora ikintu cyari gwa mavubi ya cyane Savio ubwo twa dushyizemo abatekinisi mashami yamubanza kama buri match ya cyane bari dukeneye Saddam urabyibuka muri cyane buri match Savio yabanzagamo yavagamo yakoze iki yavagamo kare ariko muri cyane ikintu nibuka yabagaheje namwe ndi ku defend eh baba gaba yakiranye ko ba defend mani shimwe aho kugira ngo bande bararufunga mani shimwe ko remonta mu mupira wawe umuntu muhagarananye urabizi neza gukina gatatu azamuka na baroka yose akaye umuntu wagiye wageze mu Savio yabaga mani shimwe hagazana na Savio akamuca hagenda hu ndabyemera nungunu ariko mwibwe nibyo nababwiye tugiye gukina na banyiri mupira twe tugiye ntagubishoboka Haruna cyane kuba hari barosa arayikura atarayiturisha kuri Uganda arayiturisha he Wona no kukuri na wakinyeze wakinye na Tadeu Luanga ukinye na Tadeu Luanga utagenda barura yibuze ugiye gukina na Dienge naje kumushira ku 10 wa na Haidala cyatunye hamagarwa n'iki gikwiriye gutuma Haruna iyo mushize ku 10 niba ari abantu baramugonga cyane mushira gera mu hamagara ari we niba udahamagara Haruna kumushira ku 10 akakanye urukundo Haruna mu mukunze rwa ya masegonda n'ikinire n'urese turaba nyuma Haruna kira neza maze Haruna umuntu umukunda nuwamubwiye ngo je hanze wowe abana bagiye kwirukanswa iminota 40 ngahe baruyirukaho ukiramo umuntu yamuhamagara iki Haruna muzana mari yamaze kuruha nungu ahana kabarara bagakoza nawe akafunga kagatanga uko ashaka ariko iminota ya mbere mbikubwiria Haruna yamashamara bizi ko no kuvuga ngo
mucunge kwanza muri 11 ukibeshye ukavuga ngo uje gufungura kuri mane shida ko baramuhamagaye cyatumye bamuhamagara nko mu kadiri wa mugani umugenzi wacu warurahani yavuze ati Haruna bari mu mavubi nko mu kadiri mucyo Sharifu ati Haruna bahari nk'umuyobozi umenyereye wabandi niyo mpavu no mu kibuga agomba kuba hari akora iki ko n'umuntu ayobora nyina none subiriza commanders none subiriza twatsinzwe bacha Uganda ntigeza kintu bacha Uganda ni ari bench 90 none se ibyo kuba ngo bacha Uganda ni bench 90 waramuzana kuri Haidara na Diana na Diana nagwa urugero rwa Sadam reka nk'urugero ntabwo yakiri muri Maroc yego dukina na Haruna narakinye yarasimbuye nibyo match ya kabiri ya Kenya banzamo ya Uganda ikigara banzamo biranga ya Kampala ni abanza mu mikini nabanje ama kabiri asimbuye kabiri none se wacya muhamagarira iki nubwo ngo nawe ubwa uramushidikanya mu mutozi ariko kugeza uyu munsi mudagurugira rwa Emmanuel Okwi bamuhaye igitambaro bateranye federasiyo hari yateranye FUFA baramumurika ko ariwe kapiteni mushya usimbuye Onyango Denis yakinye match ebyiri no shot on target zero bayita bakimwambura bana mukura ku tonde bwa naje hamagara Micho yaravuze ati bambwa ati tubabari Micho yaratubananye ubu ngubu ariko Haruna yabivuze ko nyuma amace Haruna yavuze ko nyuma amace ya Kenya azatangaza niba agomba guhagarika mu mwaka yabivuze ko se kora amagambo yabivuze oya yabivuze yabitangaje yabitangaje nabyumvishe nta ijwi rye naryumvishe rwose Haruna yabivuze ko nyuma amace ya Kenya azavuga niba azakomeza niba atazakomeza amakuru hari rero Haruna nyuma amace ya Kenya azamanika kazu. Narabwiye ngo General Ross yasubiye muri Yanga. Ari kumwe na Said Deucho. Na Said Els. Hey, engineer. Na engineer. Ndavuga ni mwangu serwa ndavuga nzi ko bishoboka wenda ko Haruna ashaka muri kijwa kinene na Kiyovu. Ashaka gukira neza yanga kongera kamutekereza. Kiyovu yari iri hasi kazu. Ariko mu gihe Kiyovu se utarabaye inyenyeri. Kuri Kiyovu ni utarabaye inyenyeri. Kuri Kiyovu. Urabona ngo Kiyovu yayoroshye. Kuri Kiyovu nta muntu utarabaye inyenyeri. Ira Kiyovu irya mahine. Kiyovu ari bitako 13 mu minota 15 ngo no. Giye ni munyobye ku rwego rwa Haruna tuvuga warangiye yarekuye kiriya gitego yatsinze. Kibyana nshimishije. Agatera iki nyuma. Ndashaka nagumira na sinabwe ndashaka burasa ariko ayambara. Ariko mu mavubi mumbabarire kumbwira Haruna mavubi. None ko turi kumpanga kuri match ya Mare. Yarahamagawe mu gihe yahamagawe mu gukina. Warasha ngo turye fene. Yarahamagawe ko niba urya vyane sakazo nibyo ushaka Sadam umuntu wese wamagawe ugaterura bakiremo yewe ndashaka kwasezerana amavubi ariko ibyo kujarajara ari mu mavubi ngori ntora cy'ikinyarwanda kitari cyo kujarajara oya ariko agira hano abarizwa hamwe donc ariko gutanga imbaraga hano habiri kandi atagira cyo gushoboka kandi izo mbaraga ze ntabwo ibyo ni shiri bitekereza hano hamwe kagere na shiri ibitekereza hano hamwe apana gutekereza amavubi ngo na Simba Simba bwayo uyu munsi mu benjeri ariko umutima ngo urashaka amavubi aguhamagare akine kuba yaseze yubwe ari Kigali yabivuyemo nawe arabayire uyu munsi arabari muri stage bose tuba twicaranye muri tribune uri mwata kukomeye utaraseze nawe ubwawe abantu bagutekerezaho uyu munsi jaka akeneye kwikonsentrera kuri APR ari no mu mwaka wa nyuma uyu munsi aramutse akine neza izi za yango bana zifite amafaranga yibunze yabuze abayafata kagere ntuza yakaba yabuze Jacques baje bamwandika cyane iyi yanga amafaranga yakandike kuba yakuba n'umuswa kureke guca kure uyu munsi yanga Jacques Tuyisenge ntabwo yakina muri yanga mureke kumubeshya habigoze kane ikipe ifite Fiston Mayele ikipe ifite Fiston Mayele ifite Cedric bafite Ntuza Makambovice shampiyona uzikani uzikizaba amafaranga ya Kubasonya arya ntago bishoboka oya wibageranya Yakubasonya rusho jake cyane mwibagereranya ibaze umuntu mu mekanike nkuri ya Kubasonya afite ibitego bina muri shampiyona Tanzania kandi Jacques afite ibitego biratsinze muhanga muri shampiyona hose Jacques afite ibitego bibiri byonyine kuri miliyoni ziwe 40 naguzwe ahembwa miliyoni 3,500 z'u Rwanda yatsinze ibitego bibiri muhanga macho zose arazi kinyana nimwe yasimbuye iyi mvune kandi yarakinye macho zose kazu macho yatsinze mbiri yazitsinze muhanga imanuka shampiyona ishize yazitsinze muhanga nta mvune yigeze agira nta mvune yigeze agira uwo Jacques ni urumwe mu bajyana nanuza n'umuntu bita Yakubasonya ubu nabwo ko ari mu mvune se iyi yanga nibishoboka mu mutijo ni igihombo mu mutijo murinda adafite byo yumbwira mugunga ari mu mwaka wa nyuma na wa peni ya kongera amasezerano utari gutanga ngo wavunitse kongera amasezerano umva bishoboka EPR amwongera amasezerano uko ubibona wowe ntibishoboka ntibishoboka niyo mpamvu mvuga ngo akeneye gukora guca impaka kuri isezerano umwataka egari bitari ibyo umwataka burya hano mu mwataka ashobora cyangwa adashoboye ni statistique nungu Sadam
Jacques yisezo agomba kwivugurura. Yisezo ibiteka kabiterekamo. Ubwo ibitari byo azasanga Danusi nk'Imana muri police. Mache byize maze gukinwa. Nta gitabona kimwe. Ubwo Danusi bamurekuye. Ubwo nayo nuko. Tuyisenye. Azamusanga muri police nawe. Ari ubwatsi rwose. Mache byize za championa. APR ifitemo amanota atandatu. Ntiyakinye. Nta gitego na kimwe Jacques afite. Ah ntiyakinye. Ntiyakinye ndabyumva. Ariko muri statistique niba ajya kwicara bakavuga ngo dukore variation y'abataka y'iyi sezo ntibazavuga ngo Jacques imache ntihekire bazavuga ngo championnat Jacques atsinze ibitege bine bibiri cyangwa kimwe erega niyo mvune idakira ikintu gusubira uburyo bakarusha Jacques tuyisenga ibitego kwitonda ale baka yatsinze ibitego bitandatu Jacques yatsinze ibitego bibiri byonyine hanyuma umbwire ngo mukingiye kumujyanya nako basa n'icyo kitego bigera ku 8 hafi 10 habivuze kandi ntibibona ngo umwataka ni imibare umwataka ni imibare ejo narabwiye ngo bakini bane bakine kugenda nka volleyball Haruna niyo nzima tuyisenge Jacques medika gere bakame Jarik nta gishya mu mavubi ntacyo tubakeneye mu mavubi rwose ndabyemera uyu munsi bakame niba urabwo tubirukanye ariko turashaka ko batanga imyanya kugira ngo abandi bana bazamuke bakame shyira ubutekerezo bya muri police rwose azana yifasha cyane nane nuwawe azana yifasha pe ariko na masha mubahamagara nawe n'uduteze ibibazo n'umuni mwanya ntabwo barabakiri guhamagara kuko utabahamagaye n'ubwo ntacyo bya bitwaye neze ko turabanyuma ubundi urambwira ngo warabahamagaye ubaho umwanya urangura tsindwa uyu munsi cyabahamagariye ukeneye kutwereka ibintu bishyeneye kuzibukira kuko tiba baharuna nabavuyeho bya bakame nabivuyeho uyu munsi ndimo gutegura amavubi mashya turatsindanwa ya kipe nyine isanzwe idahinduka